Yo! Okay. Agafilimi kacu rero nuko gatangiye. Egwana harwazaga muri ubwo buryo afite ijerekani y'amazi, araza afata ya essence ashyira hasi. Ako kanya rero atereka y'amazi ari hateretse ya essence. Broda wacu ewana ahita kubita umupira mu jerekani y'amazi, kandi afande hano imbere ari gufata essence ashyira hehe, ashyira mu modoka. Urave kubiye imyaka rero sasa kumbuka ko biriya byose haruri kumureba. Rujigo wacu ewana kiragisoje, cyafashe essence kirakarenga. Afande wacu akomeza kwishyiramo amazi. Rujigo wacu nyamara wari kubyitegereza, mbega umuginga we, biriya ni ibiki ari gukora kandi. Ewana uwitwa broda wacu we yahise akarenga muri ubwo buryo. Urave kubarara biyi myaka. Afande wacu arebye neza abona essence niyo kujyamo. Arongera arakurura. Ewana yaraje ashyiramo hehe, mu modoka, muri tanka y'imodoka. Ewana kumbe icyo atazi cyo nuko ari kwishyiramo amazi. Wota ku ruhande rwose kumbe icyabikoze, icyabihinduranyije cyarazaga muri ubwo buryo gicapa mugu. Bamwita broda wacu ngabo. Ku rundi ruhande barakwereka afande wacu we akomeza gushyiramo amazi hehe, mu tanka y'imodoka. Ewana afande wacu we nuko aba yimereye, ni umukominari, polisi kominari. Ewana ku rundi ruhande barakwereka cya broda cyarazaga muri ubwo buryo cyihuta kandi very fast and very sharp. Ewana kiraza kita gitereka ibyo gitereka hano. Ewana buy your fuel here. Ati rero ngwino gure rwose essence yawe hano naribi. Cyashinze agasitasiyo hano. Ngabo rero sasa afande wacu we ewana anyeganyije ijerekani yumva essence yashizemo. Okay sawa kabisa, ibi ni sawa cyane. Afande wacu arongera arakingaho rwose nk'abandi bafande bose. Afande wacu yagarutse muri ubwo buryo. Ukurikira unareba akantu ku kandi rero sasa kumbuka afande akora biriya byose bakomeje kumwitegereza. Rujigo wacu Rujigo wacu ni kuri abareba yabirakariyemo. Afande wacu rero ku rundi ruhande yaraje afungura butu, itari butu ya gikomando, ya butu y'imodoka. Arangije ashyiramo ibyo ashyiramo muri ubwo buryo. Ako kanya very sharp and very fast. Arangije agira gute, arakinga ahita macinga gana hehe, mu modoka ye muri ubwo buryo. Ewana ngabo rero sasa. Ngabo uyu bamwita nde, afande Jean Marie Vianney. Afande Jean Marie Vianney rero yaraje mu kwatsa imodoka biranga rwose. Afande Jean Marie Vianney wacu rwose byaranze neza. Uravi kuba afande biyi myaka arongera asohoka mu modoka yitonze, biramucanga. Ibi ni ibiki kandi, kumiruka ashyiramo essence bigenze gute? Kumbi cya Rujigo ku rundi ruhande. Reka ngende mbimubwire. Rujigo yahise aza gutanga amazimwe. Rujigo wacu rukaza, dore kuntu yazutuye iminwa. Ewana urave kuri Rujigo wacu rero sasa yaje yahengetse ikipe gutyo. Ngabo yaraje ati samahana afande Jama. Ati rero sasa nge namubonye. Wabonye iki se? Buretse gato nkwereke. Afande Jean Marie wacu bari bagiye kumwereka uko gahunda zagenze. Jean Marie Vianney ewana baramwereka kuri telefone, mu kwitegereza neza kumbi bamukokoye. Ewana afande biramucanga. Ibi ni ibiki, ndarota cyangwa ntabwo urota? Afande ahitaza. Afande Jean Marie Vianney wacu ewana arafungura fasta mu kureba ijerekani ntabwo ari ya essence ahubwo ni y'amazi. Ewana wabibonye? Afande yarabyitegereje, nabibonye rwose. Ati rero hanyuma sasa nugira ikibazo ngwino nkwereke, dore umugingo wabikoze ari hariya. Wamwitegereje kuko bamubonye baramubona. Iki cyo nuko gihagaze gitegereje abakiriya. Broda wacu ewana afande Jean Marie Vianney yaramubonye, aravuga ati
ati ntaribi rero wowe rwose nyihanganira unsunikira ungerezeyo siko bimeze. Ati ntaribi rwose wowe injira mu kankari mbigufashemo neza cyane. Wana uravi kubiyi myaka rero sasa. Ngabo barakwereka afande wacu yaraje yinjira mu modoka muri ubwo buryo. Afande Jean Marie Vianney wacu rwose akamodoka kagendamo nako akamodoka yakobokeye yaguze muye apana ya leta. Ngabo rero sasa uyu yatangiye kumusunikira rero sasa uwitwa Rujigo wacu yatangiye gusunika akamodoka muri ubwo buryo. Wana nuko ameze twagiye bagabo. Wana kumva uko bari abagenda bagabo. Ku rundi ruhande hari uwo bakwereka broda wacu mu kwitegereza neza yabonye hari abari gusunika imodoka. Biriya nibyo nashakaga. Cyabyishimiyemo cyane. Rujigo wacu nawe agasunika twagiye bagabo twende. Wana cya broda cyacu kikabyitegereza. Biriya ni fresh sana kabisa. Ariya ndabemeye cyane. Aya yo ndayariye. Cyatangiye kuyapangira. Kumbi barakurika Rujigo yazisunika imodoka ayizana hehe hano bacuruza ka essence. We na fande wacu baza muri ubwo buryo. Urave kubiyi myaka. Rujigo wacu nuko yazaga rwose yitonze asunika kandi cyane. Ngabo afande yaraje aparika aho ngaho yitonze. Rujigo ahitaza afande buvuyemo gato uzugure essence. Bidatinze rero afande wacu yayisavamo. Mu kuvamo rero yaje muri ubwo buryo ashyiramo agafime karinda izuba. Reka twikomereze rero sasa. Komera fande sasa. Essence nangahe? Okay. Essence rero harimo litiro zigera muri izi ngizi burami 10,000. Ibihumbi 10 ntari biyizane. Wana iki cyese kizana essence muri ubwo buryo cyande cya broda cyacu. Kikurirayo n'umupira kiba kiwufite. Urave kuri broda wacu rero sasa iterura ijerekani muri ubwo buryo. Uwitwa nde? Uwitwa Rujigo wacu akurura essence rwose yitonze. Arangije agira gute? Yarakuruye arangije ashyira he mu modoka. Ngabo rero sasa uwitwa broda wacu Rujigo ndetse na afande batangiye iyo gahunda yo gushyiramo essence. Kumbi mwibuka neza afande wacu we arabizi neza ko kino ari cyo cyamwibye. Ukurikira unarebera akantu kandi ngo biraherera he. Wana ngiye ndi kwizera Janvier Gadi nagafashemo. Oya rwose amayobera yo ni ntayo ntunayategereze. Wana barakwereka bano rero bashyizemo essence muri ubwo buryo. Cya broda cyacu kiba cyabirakariyemo rwose kimeze uko nguko. Wana cyarapejeje essence yose ijyamo neza cyane. Okay. Essence rero sasa yishyizemo. Kitonze kibwira fande ati wowe yishyura fande wacu nko yakishyuye. Ahita agifata mu izosi yitonze. Afande Jean Marie Vianney nta mikino. Wana we mereza telefone aho ngaho sha. None se afande muranshaka iki? Buretse sha tuza. Afande yafashe telefone maze aracyereka. Maze kureba ifoto bari kucyereka kita kibona ko bagifashe. Ako kanya rero cyese gisaba imbabazi. Ari nakafande wacu avuga ati we nta burage hano ngwino nkugere muri ndabyemeye. Wana agafiribi kacu ari nako kagira ku musozo wako. Nyaboneka mwirinde kwiba kuko nta keza kabyo. Ari nako mbabwira ngo mwebwe twabanye Imana ibandebere icyoroshye. Ndabakunda cyane. Ciao.